Yaka, biravuga yuko Gasuku ihene yagaragaje muri mu kiganiro, iriya hene ntayo wariyeho, bimeze bite? Vugisha ko izo wariye zingana ziteyakara. Sha, iriya hene twarayiriye. Gasuku aragabura. Iriya cano ya Gasuku Media, iriya cano nigabura nabo ba bandi bafite uducano tugura kareti iki cyatanu. Yatawisebya. Afite iki? Ejo bundi ko twari turiyo akotsa amasamaki abiri, hari ayo wariye, ari amasamaki aba ibisamake binini. Ko nzavuga ko yariye amasamaki yewe wenyine. Ni amasamake nariye. Dore undi muntu ugabura hano ngiwe nkarya ngaha. Dore uyu Fani. Fani. Ese yaka Fani rwose. Mujya mu banyamakuru mugiye kunze inda iwanyu niho mwatetse. Ye ntazajya umunyamakuru ungaburira. Njye mbunze. Azampemba amafaranga twavuganye. Pana kuvuga ngo aragushukisha ibiryo ngo cano ngo yagasuku n'igabura. Ubwo nushatse kuba ko yakakorera. Ese ugiye kuvuga ko ngiye ko nkorera inda nyihuta? Ukorera inda nyine, uravuze ngo None se niba ngiye nkarya ngo Gasuku nkanahembwa? ngo niwe ugabura, ngo yaguhaye inka, ihene yose n'amabyi urayarya byose. Hari n'undi munyamakuru Yampaye ihene yose. ngo Ubwa ubaza kabiri turya ifi, uheruka kurya ifi wowe.